ndabashuje mwebwe mudukurikira kuri EFM TV ni Elisa na Fofo. Uyu munsi rero akanya gato ya ninge gusa nk'ukuri kubibona nagira ngo tuganire ku kantu gatoya ku kintu kijyanye n'amakimbirane aba mu muryango. Byashoboka ko hari umuntu akubwiye ko amakimbirane atari ikintu cyiza. Atari ikintu gikwiriye mu muryango. Amakimbirane ni ibintu biri natural bigomba kubaho niko abantu turemetse kandi ni nako bigomba kumera. Ariko uyu munsi nshaka ko twiganirira ku mujinya. Mujinya ubyarwa n'amakimbirane nyine ahari. Hari ikibazo cyabaye umwe arakarira undi arabyimba nuko. Uyu munsi turebe ukuntu twahandoringa icyo kintu. Mu gihe habaye amakimbirane cyangwa se intonganya mu rugo, umuntu akwiriye kurakara akagera ahantu yumva we nta kosa yagira mukarinda bucya. Katujyane rero ariko reka mbinjize gutya. Dushime Imana. Mana ndagushimye ko uri Imana nziza, ushimiye kubw'aba bantu, ushimiye kubw'uyu muntu tugiye kuganira. Icyubahiro gikomeze kibi cyawe. Dushoboze rero kandi duhe kumva no kumvira icyo umwuka tutegeka. Mu izina rya tubisabye kandi twizeye. Amen. Ni Elisa rero uyu munsi ni umunsi udasanzwe. Nagira ngo twiganire ku makimbirane. Hari igihe hajya habaho kurakazanya cyangwa se hakabaho ikintu gituma umuntu arakarira undi mu muryango, umugabo cyangwa umugore. Ese ujye ubyitwaramo ute iyo byakubayeho? Ese wowe ugiye kurushinga waba uzi ko ahari ugiye kubaka ijuru? Nta makimbirane azabaho? Hoya, bizabaho. Uwo mukobwa uri kugerageza n'uwo musore uri kugerageza muri gutangirana urugendo rwose, ibyo ni ibintu mugomba kumenya. Amakimbirane azabaho, ahubwo ni gute witwara mu gihe habaye ikibazo ukarakara? Ni gute witwara mu gihe wagiranye ikibazo na mugenzi wawe? Iyo abaye amakimbirane ubyitwara mute? Aho ntuvuga ibintu bikomeye. Aho mujinya ntujya ugutwara kugera ahantu ahubwo urusenya. Aho divorce ziba hirya no hino, ibyo byose si ibintu si ukutihangana kujya kubaho no kutamenya aya makuru. Reka tuganire rero gatoya. Tuganire ibintu bitatu gusa. Ni byiza mu gihe habaye kudahurira ku kintu, kutumva ikintu kimwe, kugerageza kumva mugenzi wawe. Umujinya mu gihe warakaye, iyo warakaye wowe se wananiwe kumva mugenzi wawe? Cyangwa se mu gihe mugenzi wawe akoze ikosa ukarakara, ujye ubyitwaramo ute? Niho nshaka ko tuganira. Ni byiza ko wumva icyateye umujinya wawe. Nicyo cya mbere. Ikintu cyatumye urakara ni iki? Ni byiza ko wiganiriza ukamenya icyatumye urakara. Nk'umuntu w'Imana dusomye Migani ibice 29 umurongo wa 11, hari ijambo ryiza rivuga ngo 29 sorry ko twasome ntacyo bitwaye. 29 umurongo wa 11, umupfapfa agaragaza uburakari bwe bwose, ariko umunyabwenge arifata akabucubya. Ni byiza ko usobanukirwa impamvu warakaye. Ubwo bishatse kuvuga iki? Ni byiza kumenya icyatumye mugenzi wawe yitwara kuriya yitwaye, icyatumye ibi bikorwa mu buryo bitagakozwemo, icyatumye mugenzi wawe agukereza, akererwaho iminota ku isaha mwari mwahanye guhurira ahantu kuri gahunda runaka. Ni byiza kumenya impamvu batetse umunyu mwinshi kandi bari basanzwe bateka umunyu mukeya. Ni byiza kumenya umenya icyateye umujinya wawe. Hari igihe umuntu arakara rero aranze njya numva rwose ari abantu barakara, kamena ibintu kubitagi agahutiraho akica byinshi akavuga amagambo menshi. Si byiza kwita wihutiraho, kuko umujinya iyo uje, iyo hari ikibazo wagiranye na mugenzi wawe bikaba ngombwa ko bikora ku marangamutima yawe bikakurakaza, si byiza ko uhita ufata indi myanzuro. Niyo mpamvu bajya bavuga ngo niba urakaye uretse kuhita ufata umwanzuro, mu gihe uri umuyobozi urabanza ugatuza ufate quelques minutes utuze umwanzuro uze kuwufata nyuma, kuko imyanzuro ifashwe mu mujinya iba ari mibi cyane. Twajye tubona abantu bareka ishuri kubera ko yarakaye
bamuvuze agahita yimura icyemezo ku itorero yasengeragamo, bamurakaje ahita psh. Hari n'umuntu urakara akahita afata ibyemezo byo kureka amafaranga yajya agahabwa kandi yamugobokaga mu buryo buri financial. So urumva rero ibyemezo ushobora gufatira mu mujinya ni bibi cyane. Hari n'umuntu urakara nsubiye mu rugo, subiye mu rugo, njye ntabwo naje kugira ngo ubwirwa nabi, akarakara. Reba Fofo yatashye rero, urabyumva nawe, ntabwo biba byoroshye. Ni byiza ko mu gihe urakaye umukristo niwe turi kurebera, dusomye ijambo ry'Imana, umunyabwenge arakara ashakisha icyacurya uburakari. So, ni byiza rero utuntu tw'ingenzi shyiramo pause, nagerageje kunota down. Ni byiza mujye mwandika, ni byiza kubanza ugatuza mu gihe wababaye mugenzi wawe yakurakaje, umugore cyangwa umugabo. Mbere yo kugira ibindi bintu uvuga, banza utuze gatoya, urelaxing, ubanze neza umenye impamvu. Icya kabiri, unasengere mu mutima, by the way, Mana umfashe noneho, ibyo ndi buvugira ahantu we, Mana ufashe ndinde Satani, kuko ni ahantu mu mujinya Satani arahakorera cyane, ajya yinjira agasenya urugo, ajya yinjira akica byinshi cyane. Ikindi kintu ugomba gukora, ni byiza ko uhamagara umugore wawe cyangwa umugabo wawe hakiri kare, ukamubwira ni neza, ukamubazanya neza, ukominika witonze, ni iki cyatumye ibi bigenda gutya, shusho kuki wakerere, kuki wankereje, kuki watashye ziriya saha, kandi ku kazi usanzwe ujya hano mu rugo izi saha, kuki watetse umunyu mwinshi. Donc ukamubaza, ukamenya impamvu. Byanga byakunda, iyo ubajije umuntu witonze, bicubye umujinya wawe ni bwa bwenge biriya yatubwiye, bituma unamenya, binaguha solution y'ikibazo cyavutse. Bituma aho kugira ngo urakare uhite uvuga uti ndagiye, abantu barakara bacecetse akivumbura, shisha uwabaye iki, urabona se hari icyo nabaye, icyo bimbi icyo ariko urabona ari nyamara wambwira tukabiganira. Kira amazi dushe, njye kuryama, ndarushye ejo n'akazi. You see, mukarara muteranye umugongo, ntukemuye ikibazo, ariko hari icyo biri bivugaho. Ikindi kintu gikomeye cyane, amakimbirane ntazabura kuba, ariko noneho mu gihe mutahuje, mu gihe noneho habayeho gucanana bugufi abantu bakaganira. Bibiliya ivuze iki? Mu Bafilipi ibice bibiri umurongo wa gatatu, Abafilipi ibice bibiri umurongo wa gatatu, haravuze ngo ntimukagire icyo mukorera kwirema ibice cyangwa kwifata uko mutari, ahubwo mwicishe bugufi mu mitima, umuntu wese yibwire ko mugenzi we amuruta, umuntu wese muri mwe areke kwizirikana ubwe gusa, ahubwo azirikane n'abandi. Mugire wa mutima ari muri Kristo, ica wa kane gutyo, ica bitandatu. Nshatse kuvuga icyantu biriye kutubuza kwikunda no kwizirikana. Iyo ubana n'umuntu bivuze ko atagira amakosa, atazagira amakosa, ni byiza ko wumva mugenzi wawe mu gihe yababaye, ukumva mu gihe yakoze ikosa plito, umwumva, umutega amatwi, umenye icyabiteye, kuko nawe ejo uzakosa cyangwa waranakosheje ubushize. Kuki uri kunanirwa kunyumva? Ni wowe udakosa harya. So wikikunda, kuko mu bintu bigaragaza ko abantu bikunze cyane ni ukutumva bagenzi babo mu gihe amakosa yabayeho. Dufite umwarimu akajya ava mu rugo yashwanye n'umugabo, akaza yarakaye, akadukubita assignment byose n'umujinya wose akawudutura. Mu mujinya havamo gukora ibyaha byinshi cyane, ushobora gutukana mu gihe warakaye, ushobora kuvuga nabi, ushobora gukubita n'abandi bantu bakabigenderamo, ushobora nkatwe twabigendeyemo, nta kati yari yateganyijwe, ntaki ahise dukubita ku kanya ngo, kandi ashyiraho n'amabwiriza akomeye cyane. Imana umurinzi yavuze ngo kamere nyine ni kamere, birumvikana, ntabwo igipfa, irasinzira, kandi koko naraverifiye nsanga nibyo, ni ko twese tumeze by nature, turarakara, turababara, ariko ikibazo si icyo, ahubwo ni uburyo kiwitwara, ni gute witwara mu gihe ibyo situation runaka yabayeho, ariko umugore wawe cyangwa umugabo wawe no buzima busanzwe. So rero bitubujije kwikunda, noneho rero mu gihe habayeho kudahuza, no ba muciye bugufi mubiganiriyeho, ubushatse warakajwe, yakurakaje, guhuza biragoranye. Ni byiza ko mushaka mushaka pasteur akabunga, mukaganira mbere yo gufata ibindi byemezo. Mushaka kushaka umukansara, nabyo ni byiza, kugira ngo abagire inama, kuko nta mutwe umwe wigira inama. Hari igihe ibintu byanga, mugashaka umuntu ushobora kuza kubahuza, hari abantu bari aba mentors mufite mu by'umwuka, aba pasteur, aba counselors babihugukiyemo. Ibi byose birashoboka, kandi
gusa iyo byagezaho nyine urumva mama ufite mwese amakoda akomeye bijya bibaho umuntu akaba afite umutwe ufite uburemere mukuntu nandi nawe bikajya bigongana gutyo gusa byose bikizwa no kuba woroshye muri mwe mu mutima akanyuma tugasome muri Bibiliya hani mu Efeso bice 4 umurongo wa 26 Efeso bice 4 umurongo wa 26 aravuga ngo turi kuvuga kukura ku mujinya watewe n'amakimbirane yabaye ibice 4 umurongo wa 26 nibyo havuze ngo iki rero haragira hati biravuze ngo nimurakara ntimugakore icyaha izuba ntikarenge mukirakaye sibyo jambo kansubiremo nimurakara ntimugakore icyaha izuba ntirikarakare mukirakaye kandi nimuberekere satani nabirira bivuze kurakara si byiza ngo ukomeze urakare burinde undi munsi uze ukirakaye izuba renge ukirakaye nta solution wari wabona mu byukuri ingo nyinshi zisengwa n'utuntu dutoya ije kwa n'umuntu yusomye abefeso bice 5 murongo 26 hari inshingano abagabo bahabwa mukunde bagore banyu nkuko Kristo yakunze itorero arakomeza akavuga ukuntu Kristo yitangiye itorero akarigeza akaryishyira riboneye donc arakomeza akavuga ko nta muntu ukwiriye kwanga umubiri we bagabo mukwiye gukunda abagabo banyu abagore banyu bagabo mukwiye gukunda abagore banyu kuko umu nta muntu wanga umubiri we nubango y'abantu babiri bahuye na bibiri irabivuga baba babaye umwe baba babaye umubiri umwe umuntu muryamana umuntu murebana ibintu byose umuntu muziranya BCD nibaza ko nta kintu cyakwigutuma umwanga kubera ko donc umurakarira kugera ku rwego uwumva nyine gusara kano nabonye kansetsa par experience y'abantu babanye iyo batari babana nyine ngo bahuza ibintu byose ijana ku ijana abakiri n'ikintu kimeze nka gutinya cyane gutinya nati nta koma ruteteri akagira ngo ndakara nabi yerera abantu babanye nta gukoma ruteteri kiba amenye nubundi turi kumwe nuwanjye agomba kumenya ukuntu meze n'ama kintu iki ibintu byose nta kumworohereza biki byose nibwo urushaho kumenya umuntu ko utindana n'umuntu ko mubanye rero ntago ari byiza ko ujya kubaka ufite purpose yo kuba urutare ubera mugenzi wawe urutare ni byiza ahubwo ko umworohera nakakorohera niko kubaka urugo bigenda hari utuntu dutatu cyane nakunze dutuma urugo rukomera nanjye numva nshaka kubabwira ubundi tukisengera tukagenda mu rugo yewe musore cyangwa umukobwa ugiye kubaka ibintu bitatu uzabyiteho mu rugo habaho kwihangana mu gihe habaye utubaza uko muzakandagira nawe birasanzwe n'ibisanzwe abonye ko ari bisanzwe ni inevitable ntibyirindwa ugomba kwiga kwihangana muri situation yose mu bukene muzagira mu bukire muzagira mu kudahuza utuntu tumwe na tumwe harije muganira uko abana bazarerwa umwana azajya kwiga iki ugasanga umugabo kugira inama tuzanye kuri kiriya kigo urabyemeye ariko nyuma umwana aje abonye amanota mabi umugore ati nari nakubwiye ariko ngiye bundi nashaka ko tumujyana hariya oya oroha oroha nawe ari umubwira handi mwajya babikanga cyane ko harije cyo batari kibazo cy'uburezi buriyo ahubwo izo nose ni conflicts ahubwo ari umwana wagiye akaranga rero ni byiza ko wumva ko ibyo yakugiremo inama bigafailinga nawe the same thing might happen to you so ni kimwe nuko nawe yari bibigire bikanga rero mu rugo habaho kwihangana abantu bakihangana na hagati yabo icyambere tubonye kwihangana icyakabiri gushaka mu gihe habaye ikibazo aho muhurira donc point muhuriramo kugira ngo gikemuke atari kugira ngo ahubwo habe ibibazo atagira ngo habe urugamba mushaka aho muhurira ikibazo gikemuke ikindi cya gatatu nababwira kuko buriya ndababwiza ukuri ko ikintu kitwa guca bugufi kigora abagabo n'abagore yego twese reka tubivuge gutyo kumva ko mu gihe ikintu cyabaye nkwiriye gusaba imbabazi mbabarira ijambo mbabarira ngira ngo mwagiye mubigirwa ishusho nyinshi buriya mbabarira ni ijambo rikiza abantu ni ijambo ryubaka byinshi niba utazi gusaba imbabazi hari abagabo benshi n'abagore benshi bubaka ingo batajya basaba imbabazi ngewe ariko ndi umugabo ye je namakosa ngira ngiye uzabaze buriya
cyangwa se ugasanga hari abantu baba mu gikundi babwira n'abagabo bati buriya rero sigeze ahantu usaba umugore imbabazi ukumva umwabwiye gutya ati wowe wageze ahantu usaba umugore imbabazi uri imbwa nta mugabo urimo oya na leta y'ubwayo ngo ubwuzuzanye bushyizemo imbaraga umugore niba ari umugore n'umugabo akaba umugore mushaka ahantu muhurira muhuza ibintu byanyu ntabwo umwe yaremewe gutoteza undi cyangwa umwe yaremewe imirimo runaka ivuna igomba kuvuna undi akaba ari umunyacyubahiro waremewe kujya yicara agashyira ukuguru ku kundi oya mushaka aho muhurira kubaka urugo ni ukugiranirana donc tugirirane duhurize ahantu hamwe duhurize umugozi umwe kandi nagira ngo mbabwire ko igihe cyose uzakora ikosa wa mugabo cyangwa umugore umenye ko ingaruka z'iryo kosa zizagaruka kuri mugenzi wawe nuci inyuma umugore wawe cyangwa umugabo wawe ukajya gusambana hanze ibirwara uzazana nubwo umugabo atazamenya cyangwa umugore ntabimenye ariko bizamugarukaho uzaza n'ubundi muryamana umwanduze nawe ingaruka z'imivumo n'ibiki n'imikaso byose bizagukurikirana ariko n'umugabo mubana cyangwa umugore nawe bizamufata kuko niwe wabizanye niyo ngo abantu babana iri ni ibanga rikomeye birenze kubana ni ibintu bifite aho bihuriye n'uburyo Imana ishaka ko abantu babaho bayo niyo mpamvu abantu babiri bahuye gutya ibiri ivuga ngo baba bahindutse umwe ibitekerezo bikwiriye guhura ibintu byose bikwiriye kuganirwaho nta kintu umwe akwiriye gukora undi atazi iyo atangiye kuzamo guhishanya konti yanjye ntabwo nzamubwira aho amafaranga abika ntabwo nzamubwira aho nkorera ibintu ntabwo nzamubwira uyu mukobwa tujya tuganira tukagira ibyo aho duhurira ntabwo nzamubwira ntabwo famiye hari ibyo nzajya noherezayo yabimenye yanyica utwo tuntu dutangiye kuzamo two gukinga koti imwe nshuti yanjye hari imiryango ya satani mamufunguye azakoreramo kandi urugo ruzasenyuka nabi umunsi yamenya ayo mabanga wamuhishe umunsi watangiye kujya ukora ibintu hirya no hino igihe cyose umwe akora nabi uko kugira nabi hanze uko kwiba biragenda bikagarukira mu kuri mugenzi wawe niyo mpamvu mukwiriye kuba murindana umugore murinda umugabo nawe umugabo urinda umugore wawe kugira ngo mujye mubona inkuru nyinshi z'umugabo wagiye akiba bakamufunga ari we wagiye mu wagaburiraga umuryango ugasigara mu bibazo by'ubukene kuko umugabo aheze gereza mubona ko icyo ukoze kibi cyose kigaruka kuri mugenzi wawe niyo mpamvu mukwiriye kubaho mu buzima bwo kurindana rero nsoza mvuga nti waba ushaka uri gutegura ubukwe uri kwitegura kurushinga utangira uwo mushinga cyangwa se uri mu rugo nyirizina umugabo umugore musore mukobwa shaka ikintu cyatuma urugo rwawe rukomera shaka ubuzima ubamo bwazanira amahoro urugo urinde urugo rwawe usigasire ibihari kandi muzagera kure hamwe no gufatanya ndumva rero nshaka dusengera aho ngaho wiga ikintu cyatuma rwose urugo rwanyu rukomera uce bugufi amakimbirane mu gihe yaje umwe yorohe umwe nazamukundi acakabugi yorohe yace bugufi ibyo bintu habeho ibiganiro mu rugo abantu baraganira baho open communication kirazira kubaho utavuga mu rugo sinamenye icyakurakaje n'ucece kugashyira inyinyi kurindi tukara duteranya imigongo ibyo ntago bizigera byubaka bibiliya yatubuje ntimukarakare ngo burinde bucya ntukabyemere rwose Imana irabitubujije reka rero dusengere muri icyo kintu muri iryo jambo dushaka duharanire ikintu cyose cyakuba ku muryango iyo urugo rwawe rumeze neza umuryango nyarwanda umera neza kandi nsoreza kuri aka kantu dukore ibishoboka byose imiryango yacu noneho nk'abakristo nk'abantu bizera Imana abantu nibajya batubona babona ari urugo rurimo ishusho y'urukundo rwa Kristo yakunze abantu babone ari uruku donc babone ari ishusho ari urugero rwo kwiga urugero rw'urugo rwiza abantu bakwiriye gufata kugira ngo bubake abajene bari kubaka reka be kuvuga ko kubaka ari ibibazo ya urugo ntabwo ari ibibazo kandi birivuga neza kuko abantu babaye umubiri umwe kandi mwumvishe imvugo hirya no hino ko ijuru urugo rwiza rugeranywa n'ijuru ritoya ariko ruragatsinda urugo rubi nabyo ni kuzimu hato rero mbifurije kugerageza ibishoboka byose gushakisha ibyazanira amahoro urugo hamwe no gusenga nubona bigoranye uzashyira amavi hasi hari igihe abantu bakomera satani ahaguruka
ariko ibyo byose wanabigerageje ntuzirukanke ahubwo uziyambaze imana harakarimbo kavuga ngo turn your eyes upon Jesus look full in his wonderful face and the fear ariko nuko nguko kavuga niba gye Linux zanyuma ariko ijambo rya mbere nshatse kwagira bango turn your eyes upon Jesus nigiye byakomeye ije wubura amaso ya urebe Yesu Yesu wapfiriye Yesu wadupfiriye Yesu wakoze ibishoboka byose akitanga kugira ngo tubeho wapfiriye itorera karikunda kwa kundi twabivuze ntazananirwa kukurengera ntazananirwa kubaka urugo ntazananirwa kukubajya imbere bifuje kugubwa neza rera amahoro y'Imana akomeza abane namwe none niteka ryose amen bye bye.